Magana cyenda mirongo cyenda n'ine mu kwezi kwa kabiri kuri iki kigo cya Groupe Scolaire Marie Merci Kibeho habaye imyigaragambyo y'abanyeshuri bituma ubuyobozi bufata umwanzuro wo guhagarika amasomo basubira iwabo. Nyuma mu kwa gatatu ubuyobozi bwaje gusaba abanyeshuri kugaruka kwiga jenoside basanga ku ishuri abanyeshuri batangira kubavangura. Mutiganda Innocent n'umwe mu barokokeye kuri iri shuri aravuga uko bakorewe ubwicanyi n'abari bashinzwe kubarinda. Bavuga ko batutse bitwara nabi baruzi igikoma cyabagenzi babo n'ibyo badushinjaga rero ko twabonaga nyine twabonaga ntawo tuvugira ari leta abayobozi urugero natanwa wa prefetura gikongo ubuki barutarora abanyiridandi bari ba burgomestri ba biniga damiani ba direteri wa Yezu Emmanuel bose babonaga nta n'umwe tuvugira babonaga rero umugambi ari umwe ari uko twicana ubundi gusa ngo nubwo abicanyi bari bafite umugambi wo kubarimbura hadasigaye n'umwe ngo hari abarokotse kandi banga guheranwa n'amateka kuri ubu ngo bariyubatse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twaratwaje twabashije kujya mu ishuri turiga ndangije amashuri yisumbuye niga na kaminuza ubu ndikorera ndo mu mama narashatse mfite urugo n'abana aho ubuzima bugeze ndashima Imana kuko sinabitegerezaga nyuma y'icyo gihe. Umuyobozi wayibuka mu karere ka Nyaruguru Muhizi Berite asaba urubyiruko cyane cyane abakirimo kwiga kugendera ku nama nziza bahabwa n'ubuyobozi bakirinda uwo ari we wese washaka kubashora mu macakubiri n'urwango bihembere ingengabitekerezo ya jenoside. Dufite ubuyobozi bubigisha kubana neza, nta buyobozi dufite bwigisha urwango. Ibyo bikorwa byose rero byiza byo kwigisha neza urubyiruko rukwiye kubishingiraho uyu munsi rukaba mu by'ukuri abambere mu kurwanya abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Aha kuri Groupe Scolaire Marie Merci Kibeho hiciwe abanyeshuri b'abatutsi basaga ijana. Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Nyaruguru.